murakaza neza mu rubanza nashikaga kwa arakazi ari namanje oya hano turi mu rubanza rw'ijuru niba mutarakiranukiye mwisi murajya mu muriro hari ibintu ibintu navuga ngo gukiranuka ku muntu muri akomenywa n'Imana na umuntu numwe w'umukiranutsi pe ndakumenyesha yuko naba ngabo bose batari kuri social media uyu munsi aba yakoze neza ariko kubera ko turi mwisiri mu mwanzi ibyo mwabisomye hehe ari ingero nyinshi z'abantu bitwaye neza mwisi ubwo baba bafite plan B ubundi gereka ngugira nta mutima nama mfite gutujya kujera amakosa yanjye sibyo ubundi ugaya wabangana mani uyu ni nje uve mu magambo menshi niba mwarakoze ibyaha murajya kwa satani nada ereka reka nkubwiza ukuri ndeka nkubwiza ukuri muri iyi si nacyo na kimwe tutemerewe cyato sundi kwa shitani ni ijuru ni ko nubwo mu ijuru ni hariya ngo kwa shitani ni hano urubanza ruratangiye ubu ngubu reka mbanze nshire stress hanyuma dukomeze icyaha cya mbere mushinjwa ni ukwikunda no kutabana n'abantu bose amahoro rwose kandi abantu bacumve kubana byo ni byiza ndese kenshi ni na ngombwa ariko kubana neza si degeko ndakubwiza ukuri ngo nutikunda wowe ubwawe no kugira ngo umuntu agukunde nuko uba we expose wowe ku giti cyawe umva iyo bavuze bambajije umuntu wa mbere ukunda ubundi ninde nkunda gateka kuko mbizi neza yuko ndamutse nguye mwese iki cyaha cya mbere kirabahamye none se rimwe umuntu akora ibibi ariko ashaka gukora ikintu cyiza ku kibibi wabivuzeho ariko ibyiza udashaka kubivuga none ni iki cyiza mwakoreye mwisi oya ibyo ega nta nubwo ari ngombwa ngo umuntu anabarabure ndabona uru rubanza mukomeje kurukerenza gateka se nziziki ni mundakaza ndabana urubanza rutaranatangira niba wowe wabirakariyemo njyewe nkaba ntabirakariyemo ntabwo ndi buze kukwihomaho yego wa mana we ntabwo nikora anyways cyokora turetse ibya blague ndishimye cyane ndishimye cyane nababajije nti ni iki cyiza mwakoreye mu isi ariko umva nkubwiza ukurikira undira satani ariko akwereka ukuntu umukabari ari heza akakwereka ukuntu wacitswe wacikanywe akagukubita amakara wareka kawayiri ukumva wanezerewe ibintu ni sawa wamara kushyira amaka kabiri ubundi kigendereka kureka ugasigara umangamanga uvuga ati se gateka uw'ikindi cyawe ushinjwa ni ubusinzi bukabije uyu muntu she is very very strong ni umuntu udasanzwe kuri njyewe wowe ceceka ndo waguhaye ijambo hari imikino utanzanaho ibyo byo mubyumve kandi mubimenye niwongera kwiremereza no gushyurashya ceceka wowe nta muririmbyi ukurimo ndi mu rugaga rw'abahanzi subiza ku cyaha ushinjwa cy'ubusinzi none nanjye mwibariza nyiri burarwa yaje adashaka gukora yaje adafite umushinga kugira ngo nawe umubesheho ubesheho n'abana n'abuzukuru be urumva yari ingingo yakurengera divayi ni ubuzima ku muntu ese ntuzi ijambo ry'imana rivuga ngo vino ni umukobanyi ariko sha wa mana we koko nawe waragowe koko aha Yeremiya 25 umurongo wa 27 umva ukuntu havuga uzababwire uti uku niko Uwiteka nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga iti ni mumwe musindi subiza ijambo rimwe icyaha ushinjwa uracyemera cyangwa umva muri mwene Siraki 31:31 ukundi kuntu havuga niba mu birori mwanyweye divayi cyane ntugatonganye mugenzi wawe ntuzamusuzugure kuko yanezerewe ntuzamubwira amagambo amutoneka ese ibyo nkubaza ntabwo ubyumva none ngiye rureka nkubwiza ukuri kumbona ndi muri hangova n'ikibazo
iki cyana cyo kiraguhamye mwe inzoga igiye kinini ariko ndu umuntu ntiwambona nasinze naguye kenshi je niyo nangiye kumva nasinze mita nigi icuka nta kindi wireguza icyaha cyaguhamye ntago ndu umwere nakosa pe nshobora no gukosa mu kigare nkagendera mu kigare kubera nangiye gushyuha habishyuhamo ugasanga nisanze nange mu mutego w'ibyo kindi cyamushinjwa mwembi mu busambanye nagi byo birushaka kubivuga pe nanze kubivugaho cyane cyane sinibaza neza yuko hari umunsi numwe nari najya kuryamana n'umuntu ngo mbwire umuntu ngo ngwino ncungire cyangwa ndebe nziko biba ari ibintu by'abantu babiri sasa rero iyo ugiye kuvuga ngo ibi bintu nibyo ubwo uzazana na video akosha mana ngiye mumbabarire mana we ngiye gukora amasengesho y'imisitatu ntarya ntanywa itatu ese niki mwaburanye imana mwisi ibihe bibi biraza ukabicamo bigatambuka ariko nibihe byiza biraza pe yego nibyo none mwe niki mwakoze cyatuma mujya mwijuru umwanya wanje mbonye wo kuruhuka wabandi bajya kwinezezamo njye ngufata njya guseka izo ni inyungu zawe murankeneye kandi njye nzabakorera ibintu byiza mwese nta n'umwe ukenewe ubusambanyi bwabahamye hari igihe ibintu bikurusha imbaraga hari igihe ibintu bikurusha imbaraga nk'uko umuntu nshobora gutereka navuga nk'iki se nk'igikombe imbere yawe kandi n'umuntu utababarira nawe ntazababarira ibyo bivuga ugenda ndabona mudashaka kujya mu muriro kubera iyo mpamvu reka marayika bajyanemo